project zikiri and implementation hari ngarutsiro itangiye vuba muri uno mwaka. So duhereye kuri Nyaruguru. Nyaruguru mu byukuri yararangiye na implementation, ni ukuvuga ngo auditeur badusuye bakiri muri implementation. Some of these defects n'ubundi zari under contractor's control, ariko ubu ngubu ari umushinga ari no kurepairinga izi defect byarakozwe. Gusa ni issue twari twavuze mbere ijyanye na expropriation yatinze. Uko itinda ni nako yamvura igwa ikagwa mu bikorwa bitararangira neza igatuma byangirika, ariko still the project being lump sum n'ubundi contractor arabikora kugeza ubu ngubu yarabirangije kuri site ya Nyaruguru. Tugiye muri Nyabihu, naho hari issue ya extension nuko mwabivuze nyakubahwa chair, nayo rwose nicyo kibazo cya budget constraint mu bijyanye na expropriation yatumye dukomeza tw extending completion date. Mvuze ku ishuri rya Kibisabo mu byukuri, ariko harimo n'ikibazo cy'uko hari amasezerano, imirimo yagiye ikorwa nta masezerano ahari. Icyo nacyo yego. Murambabarira nyakubahwa chair, nayo ngasimbutse bitanturutseho. Mu byukuri amasezerano mbere ukuntu yari ateye ni uko district niyo yari implementing agency. So ni ukuvuga ngo igihe habagaho impamvu zigaragara ko dutanga extension, contractor yarabisabaga, consultant akabirivinga, yasanga bimeze neza akabiha district. District nayo ikabisuzuma nk'uko itegeko riteganya, bikajya muri tender committee ya district, yasanga byujuje ibisabwa byose, CBM akabisinya bikaza muri RTDA. Natwe RTDA mugira contract manager muri management, kuko ibyo ngibyo bikwiye gusuzumwa, hasigaye igihe gito kugira ngo amasezerano arangire. Mu gihe mubona ko igihe cyagenwe kitazubahirizwa, izo process urimo uvuga zigakorwa hakira amasezerano ari valid. Ariko turasanga hano hari igihe mwabaga mufite imirimo irimo ikorwa nta contract, nta document, iri relationship hagati yanyu na contractor iminsi 188. Ukavuga ngo ibyo birakorwa ariko hari vide. Nyaya mutubwiye niba hari contract manager kuri izi project. Murakoze cyane banya kuba abadepite kuri icyo kibazo. Ibyo muvuga ni byo, arimo ari ahantu byagaragaye yuko koko ariwo vide zihari. The maximum giramo niyo 188 muri kuvuga, ariko inyo yaratangiye gusobanura. Ubu ngubu turi kuvugana twahindura amasezerano na World Bank. Mbere kuri umushinga wari wakorwaga ari construction team, ari akarere, ari twebwe, ari World Bank. Ubu ikintu twakoze twakuyeho akarere dukuramo na supervision. Ubu ni ukuvuga niba ari ahantu impamvu byatindaga niyo layers, uburyo umushinga wari uteye turabyemera. Ubwo ikintu twakoraga twasabaga extension contract itari yarangira, yagera kuri World Bank, World Bank igatanga comment. Nizo kesi zabaye, yava kuri World Bank ikazi iwacu tukaya akarere tuka. So iyo kaskade zose natwe turabyemera yuko ararimo izo discrepancy zagaragaye muri contract. Tufitemo aba project manager bagenda bayobora imishinga, niba nibeshe ni batatu. Ubu ngubu twayarinze uwa kane, babiri muri bo byagaragaye amakosa, umwe yitwa Jean Paul, undi yitwa Elise. Twaranabahamye ngira ngo kuri ibi bibazo byo gutinza nuza twafashe accountability muri ibyo bintu. Babiri muri bariya uwa kane yigiye ejo bundi, ariko at least babiri kuri iki kintu turababwiye ati byibura ubu ngubu from now going on tuzajye tuhereza byibura ukwezi kumwe mbere, kugira ngo comment niziza kuri World Bank zizajye ziza tugiremo iyo. Murakoze nyakubahwa chair. Ku ishuri rya Kibisabo mu by'ukuri twaragiye twesproprie atari ishuri ryose, twesproprie amazu ari mu manegeka, ndumva ari muri refectoire n'indi, noneho twubaka dufatanyije na district, turayimura tuyubaka hirya
noneho aya mashuri nkuko agaragara ku mafoto yo ntabwo atuwe asigaye ko asenyo asigaye hariya tukasinyiga retaining wall mu byukuri ikibazo gisa nkaho kiri gukemurwa ariko mu byukuri nta risk gihari kuko twarabimuye twabajyanye ahantu atari risk ariko nubundi muri premises z'ishuri ku bijyanye na Rutsiro nkuko twabivuze Rutsiro no mushinga nibwo gitangira mbere contractor yabaye hired contractor itaminitinze ubu ngubu dufite undi nibwo gitangira ho turacyafite expropriation igipendinze itararangira ariko ahandi hose muri Fita Roads issue yabaye addressed so turimo ubu ngubu umushinga ugeze hafi kuri 15% izi defects zagaragaye kuri Rutsiro mu by'ukuri turazizi contractor arimo kuzikoraho kandi biri biri mu bintu azakosora kuri Rutsiro dutangira bwa mbere twatanze isoko 2019 azaho arimo amalote atatu izo lote zose uko ari eshatu zitindwa na contractor umwe kugira ngo ubushize cyangwa ubwabanjirije hari ikibazo twagize cya 6 and 7 meters sinzi niba mubyibuka ni ukuvuga muri iriya mihanda itatu uriya lot 1 yari lot yo gukora 7 meters kuko ari district road class 1 izindi zose zisigaye ni uduhanda ni district road class 2 6 meters iyo twayikora so iki kibazo ntabwo cyagaragaye hano gusa cyagaragaye muzindi nuza district hafi ya zose ngira ngo kuyo Gatsibo if I'm not mistaken andi hose icyo kibazo cyabaye ukuntu twagikemuye ngira ngo icyo gihe auditeur general yarakiri kuri Minecofin ni nabo bakoze iyo audit byagaragaye yuko iyo nuza yabaye ya 6 to 7 meter World Bank yavugaga ati ngomba kubaka 6 ngiye ngavuga ati ni ngiye ugomba kubahiriza road act imihanda district road class 1 igomba kuba 7 meters niba mudashaka kubikora ku mafaranga yanyu tuge tuzayikora kuri 7 meters ngira ngo twarabyumvikanye turabibarira tujya kwa Minecofin yongeramo amafaranga kugira ngo dukore 7 meters however arimo lot ebyiri muri izo lot ebyiri mu gihe twatanga isoko it was clear yuko bagomba gukora 7 meters arariho Nyagatare arariho na Rutsiro i lot 1 yingi honorable request kuri Nyagatare contractor arabyemera aranabikora ni wa muhanda uva Kagitumba ugaca mu Nyinya ukaza ugatunguka hano mu mujyi wa Nyagatare uyu nguyu contractor wa lot 1 arabyanga byabaye ngombwa yuko twitabaza na ministre biba ngombwa ko dutaminating iyi contract dufata za garantie ziwe uko itegeko ribiteganya isoko twongera turayisubiza nyuma kuko yashakaga ko twongera amafaranga kandi twe twabonaga yuko we cannot add anything kuri inoza so that was the reason ubwo ye ari kudukorera umuhanda ari kudukorera umuhanda wa 6 meters turabyo toya ari ku 7 meters ubwo ugomba gukora akavuga ati na 7 meters niba nibuka neza yasabaga 1.3 billion additionally bwo tubapi na kintu tukongerera amafaranga ibi bintu byagiye kwa ministre irabidufasha tubona way forward ariko byabaye ngombwa unfortunately ko tuyikansoringa tukayisubiza ku isoko ubu ngubu dufite umuntu uri kuyikora murakoze ngira ngo ibindi yakomeza kuri Nyagatare yego nyakubaciya kuri Nyagatare mu by'ukuri harimo concerns esheshatu muri izo esheshatu enye zabaye addressed hasigaye concern mwavuze ya ziriya slab ntoya mu by'ukuri izindi zo kuzireplacinga bamaze kuzikastinga asigaye ko bazishyiramo indi concern ya kabiri isigaye ni n'amazi areka mu muhanda ho dutegereje ko ikirere kiba cyiza by end May cyangwa early June nacyo kizaba cyabaye settled ibindi bisigaye uko ari bine ubwo harimo ikirere n'ikiba cyiza nk'amazi azaba ariko ahubwo mukwiye gukora imihanda ku buryo imvura igwa ayimazi ntareke mu muhanda akaca ku ruhande kugira ngo umuhanda ukomeze umere neza naho ikirere ari cyiza se ikibazo cyaba ari iki yego nibyo yinsobanuye nyakubaciya nuko iyo mirimo ibisaba ko ikirere kiba cyiza kugira ngo kuko hari imirimo y'umuhanda iyo muyubatse mu gihe cy'imvura n'ubundi birangira idakozwa ahubwo hagasigara harimo yego
pari nk'urugero iyo tugiye gushaho kaburimbo no gutegereza mu byukuri ko ikirere kibanza ikamera neza kugira ngo dushobore gushaho kaburimbo nawe wishyizeho utarishuba yuko imvura iri bugo ikagusanga uri mu mirimo hagati birangirika mu byukuri yego Yes, you know how to do it. No, you don't have to do it. You don't have to be applicable, no commander, you get a cocoa, no one to send a gira, no cubios. Whatever man recommends a pan, Jerry, Kakuja Mumesh. The job of Jose Kuja, which is a cheese. Honorable Bakondofite. Procos and your coacher. A poor Tori Kugani Raho. He must say, would I go and get cheered? Kikirere n'ikiba cyiza ni buriya muhanda uzakorwa ubwo se management y'ikirere ko tutabasha kuyimanaginga bizagenda gute nge ndumva hari icyagombye gukorwa mu by'ukuri ubwo hari igihe bizagera abantu ntibagende muri uyu muhanda niduhera ngo dutegereje ko kandi nibitaka noneho ushobora no kuba destroyed completely cyangwa ugasanga abantu noneho ubwo ibyo twakekaga ko ibyagomba gukorwa noneho bikaba binini cyane nkumva hari ikintu cyagombye gukorwa kuruta kuvuga ko ikirere kigomba kuba cyiza cyane ko abantu abaturage bakeneye kuwukoresha mutubabarire kuri ibyo bintu murakoze nyakwacea ahangaha ni ku muhanda n'ubundi wa Nyagatare Kanyaka Gitumba ni umuhanda wa chipsi icyari cyabanje gukorwa ko nta hantu harambitse contractor yari yabanje gukuramo ayo mazi kugira ngo ntagume kuba areka ubu ngubu hari nk'imirimo y'ibanze yakoze akuramo ayo mazi noneho muri iki gihe cy'imvura yagira ngo arebe ko ayo mazi akomeza kureka koko bafashe ibipimo kugira ngo barebe niba bazakenera ko umuhanda bawuzamura nibyo yarakomojeho byo kureba muri iki gihe cy'imvura ariko yari yabanje gukora ibyibanze kugira ngo draining ayo mazi so bitewe rero n'uburyo hateye harimo options zitandukanye kureba ko ashobora gucukura icyobo kiyafata ayo mazi akajya akomeza hepfo cyangwa kuzamuraho igice cy'umuhanda ubwo yarategereje kureba muri iki gihe rero turimo cy'imvura nyinshi uko hitwara noneho bikaduha umurongo w'igisubizo tugomba kuhafatira murakoze Auditori yabibonye natwe twarabibonye nagari kibazo cyo kudrena amazi gusa ni kibazo no kuzamura umuhanda nayo kugira ngo nituzamura umuhanda noneho tubashe kubona neza uburyo amazi agomba kumanuka akagenda anagomba kugenda so ako kazi niko bari kuvuga kinyongera ubu ngubu ategereje gusa ko iki gihe cyanuza raining season irangira kugira ngo tuzamure umuhanda gusa nicyo kintu turi kuvuga ariko kugira ngo dukore devel anamaze ari gukora ibyo byarakozwe ariko tuzi uko twebwe ku giti cyacu nabo bizakemura ikibazo ni nayo mpamvu twamusabye izo inkigo yimbitse yo kuzamura umuhanda ngira ngo nibyo turi kuvuga ubwo mukomeze nyine mu keeping function nkuko mwagiye muvuga n'indi zakomeza kuba nyabagendwa hanyuma ibindi bibazo biri technical muzabikemure mu buryo burambye icya slabs nubise mwakivuzeho niba zarakosowe hari harimo ikibazo cy'uko zifite umubyimba muto ariko ari na nkeya ibyo ngibyo nabyo ubuke bwabyo ntago nzi niba mwara bikemuye kugira ngo tuve kuri Nyagatare tugiye ku tundi turere yego nyakwakiye nuvuga ngo muzo tubakastinze ubu ngo dutegereje ku installinga harimo gukemura icyo kibazo cyose n'uke bwazo murakoze nyakubahwa cea muri gatsibo hari section zigeze mu 10 nazo zabaye raised muri zi 10 mu byukuri hafi 8 zarakosotse hari asigaye n'ubundi indi ishu ya drainage site n'icya deflection zagaragaye mu muhanda mu hagati kwa cea izi nazo nkuko DJ yabivuze tura nazo zirakosorwa ariko still nuko twabisobanuye mbere harukuni kirere nacyo kigira impact muri delay ya engineering actions tugiye rwamagana
hano issues zose hamwe zari esheshatu hano twashoboye ku gukoramo eshanu asigaye imwe nayo ya drainage nubundi drainage janya ijyana no ku draining amazi nayo byo byose twatanga timeline yuko before mid May nabyo kizaba cyakemutse kakenkeyo iri under implementation igeze kuri 86% byateganya yuko kontra izarangira muri July yego kuburyo akazi gasigaye cyane ko wafite amahirwe yuko no muri July aza benefitinga ikirere cyiza kuburyo mu gihe cya dry season mu byukuri ni akazi gakorwa neza kandi nta impact nyinshi tubona muri implementation so progress igeze kuri 86 asigaje hafi ameza abiri kugira ngo abe akavaringa imirimo isigaye ari follow up question kuri gakenye honorable Vipasha kubaza nakoze honorable chair kuri iyi contract ya usan iza Fida Road so muri gakenye uko bigaragara ko ni yatangiye kera ariko hano ikuri iyi road ya uranga ka mubuga rutabo base nagira ngo numve niyo niba ari yo urimo kuvuga kuko byagaragaraga ko babateguza ko hashobora no kuzabamo ubukererwe mu kurangiza icyo gice ariko mu bisobanuro mwari mwatanze n'ubundi mwari mwavuze yuko rwemeza mirimo yagombaga gutanga catch-up plan ntabwo numvise neza rero niba ari yo yiyo iri kuri 86% yego niyo okay yibaye ari yo bwo byabara amahoro kibazo nuko numvise harimo nibyo gucunganwa n'ikirere nabyo birimo gutera impungenge ubwo twizere ko mu kwa gatandatu uwo muhanda uzaba wasanwe cyangwa niho muzarindira kukorwa cyane ko muri kara karere ho imvura iho ni nako ngo mbisobanuye yuko muzakererwa niba imvura irimo kugwa se ya 14 twizere ko izarangira mu kwezi kumwe ubwo nuko wa gatandatu ubwo gukora sinzi ko byoroshye wagira icyo bitubwira ngira ngo bya cash plan byasobanutse nakindi gihe tuzamwongera ku contract muri July natageze ijana ku ijana tuzakora icyo contract ivuga tuzamuca penalties to applying kuri zones kuko imavu twamwongereye iki gihe kimvura nuko yuko twabonaga epo iraje nanuza kandi imvura izagwa akazi kazagenda gahuru so muri catch up plan yiwe nibyo yatugaragarije natarangiza icyo gihe na indi excuse zabihari ari mu bibazo bya exoku ya cyo gihe dufite ingirango amazi 30 na twarabyishije byose there's no other further extension to that kula kuri project reka deje dusoreze kuri iyo consultancy ya technical on geohazard risk management and climate resilience kuri Fida Road in Rwanda muri rusange harimo ibibazo tugira ngo mudusobanurire harimo amafaranga mutishyuye harimo nabibyo batabahaye iyi study ntabwo ikenewe cyangwa ikibazo kirimo ni iki murakoze banya kuba ba député ngira ngo nkizabo ni nawe ushinzwe gukurikirana iyi nuza iyi study irakenewe twakoze study ngira ngo mugenzi wange yabivuze twakoze climate resilient infrastructure tuyikora twerekana mu mihanda ya kaburimbo cyane cyane n'imihanda minini y'ibitaka ibiri vulnerable kuri climate change so hano ikintu turi gukora noneho ni geohazard umihanda cyane cyane ya Fida Roads kuko yingi ni World Bank ya ifinansije twarangije master plan ya Fida Roads ubwo ni geohazard kugira ngo ubutani tujya tubaka imihanda nizo geohazard nabo bibe part ya design zacu irakenewe cyane pe kubera yuko turi kubona climate resilient itangiye kutu affecting ngira ngo mweza mwe yadufasha kuri iki kibazo.